Ladies and gentlemen, put your hands together for Manasse! Nabasuhuje ariko ndabona ntaze ko mukonje nuko hakonje reka dushyushye aho so hari umutipe rero ubushuti yanjye tubana hari ku gisozi ako nawe ajya ngora cyane hari ijyajya asetsa ubundi busanzwe akunda atinya nyine gufatisha imbabura iyo tugiye guteka hari ukuntu tugenda tugahaha kwambara guhaha ibintu byose tubishyize mu nzu tugiye guteka agateba kayo kari bufatisha imbabura agahita acika intege akambwira ngo twaretse tukabyihorera ko n'ubundi numva ntashonje tukazateka ejo akabwira ati nta kibazo noneho tipe agahita agenda ku muhanda akagura imineke ya senkisa akagura na capati z'igihumbi akagura n'ibiraha bya 700 akabizana tukarya kwamara kuryashira akanya tugiye kuryama numva arambwiye ngo mwana ngo byanze tu tibyuka duteke ati ndabona bitari kuvamo urabona hari ukuntu ejo bundi merutse kureba nditegereza hari ukuntu ubona mu bihugu byo hanze byo bagenda bagakora nk'amakampani runaka ugasanga kampani iragiye irazwi cyane ku isi hose ku buryo n'umuntu uwo ari we wese ubonye produwi ahita amenya ate iyi produwi niyo muri iki gihugu nk'urugero urabona muri Amerika hari basanga urimo uragatera cyakaguteye muri Amerika urabona hari iriya kampani ikaba na resitora ya KFC bakaranga nyine inkoko urabona ko ahantu henshi ku isi iyo ugiye usanga iriya brand hari no mu Rwanda irahari ariko naje kugira igitekerezo navuga ni kubera iki mu Rwanda aho tutabigira gusa naje kwibaza neze twebwe dufite iki kwa supplyinga mu mahanga kuburyo abantu bose bajye bakibona bavuga ati iki cyavuye mu Rwanda ariko naje gusanga dufite ibintu byinshi ushobora gukora kampani ku buryo umuntu yajya nko mu Bushinwa akavuga ati ndashaka ibiryo byitwa BCCB ahantu hose ugiye igihugu cyose ugiyemo ukaba wajya muri resitora yawe ukababaza ati ibiryo bita BCCB birahari bakubwira ati ibi bishyimbo birahari woko myamashye ubwo maze kurya ibishyimbo murakoze sasa rero ubwo ku buryo ugenda urugero uri nko mu Busuwisi ukavuga ngo ibiryo byitwa BCCB birahari bavuga ati yego birahari ku buryo umuntu ahari hose ashobora kwibaza se biriya biryo ni bwoko ki cyangwa se riri ajambo risobanuye iki ukagenda ukajya kuri Google ukabaza ni BCCB bisobanuye iki ku buryo bahita bagusubiza ngo ni biryo go cooked chapati and beans tukasupplying chapati n'ibishyimbo mu mahanga bakaba batuzi ko dusupplying ibishyimbo murakoze cyane nitwa Manasse amashyi menshi cyane kuri capati n'ibishyimbo nako kuri Manasse ashoreje ku bintu nkunda kodaringa online